Reka mbanze mikubwire Mr Bean. Mukaroti yanze kumvira Allah. Ambwiye ati tibyo ufite byose ureba imbere. Ibyo ushaka byose urabibona imbere. Ariko nu yarakebutse. Ahinduka igishinga cy'umunyu ndabyibutse. N'uyu mwanya niwo ndimo kurya amanzi. Kibazo umuntu akora iki kimurikirana. Ubwo kurya ibyaha bya Mukaroti. Mukaroti ariko nanone ntago muje nayo ibibazo. Ntago yamubwira. Ubwo se ari Mukaroti ari na Babuji ufite ibibazo byinshi ninde. Ni Mukaroti. Kuko yarakebutse ariko gihe icyo gihe sinakebutse. Nagumye ndagenda. Hanyuma ubona ikiso mubona na gutera. Ntega amatwi yaragumye ankurikira ambwira ngo ni nkebuke gutya. Bavuze amahoni. Ndavase. Kandi mu buzima bwawe ntabwo ujya upfa gukebuka. Oya ni icyaha. Cyari harani cyaba haramu. No. O kubimbwa nabihene. Fazari bakanjye. Bigukomeza. Yes. None ubwo nkomeje aragumye avuza inzogera. Namwe niwogera ndi imbere. Use nkwindukiye tuvugane turibana wimpagarika nago ndi kumwe nawe. Yes. Aragarara ikibazo ufitanye n'iki nange ko ndiba urimo kumbwira ngo mpagarare bite. Wowe wari kuri kwigare wari kuri moto. Nari n'imirenge ngende ariko wari kuri moto agenda ashaka kumbwira ngo nyebuke kandi mo ndareba imbere. Ashaka kurebesha inyuma. Ngo ndebe ahubwo ngo ndebe gutye. Ni wowe ihuta ujya imbere wowe uhagarikiye moto kubera ko wirukanka n'ikintu gihinda agenda agendesha amaguru. None ugiye nkubone uhagaze umbaze ati bite kandi wihutisha amagambo nta mwanya mfite ari byo nangiye arangije arambwira ngo ko nkushaka uranshaka ndi umugore urankeneye uranzi ngumva nkubwire gatoya.